harimo ihohoterwa ariko muri iryo hohoterwa twebwe dukuriye kurenganurwa ntabwo turi inyamaswa turi abenegihugu icyo kintu ni cy'umusaza umukuru w'igihugu avuga ati nimugahohotera abaturage n'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Sangwa bakomeje gutabaza biturutse ngo kubazwa inkahinduka bakomeje kubabuza umutekano uko bwije n'uko bukeye nk'uko aba baturage basobanura uko aba bahinduka bakora ibi bikorwa byo kubabuza umutekano baraniba bagukubita bagusaka hinduka icyo mana cyo ni iki ngiki aba bantu bagomba amahugurwa uko n'umunyeshuri ubundi baravuga ngo ubundi mukindi no bavuga neza ngo umuntu n'umugoro bano bantu bahindutse bafashe nka hinduka baramaze gufungwa baza amanyanga yose akoreshwa muri bwo gufungwa cyangwa ibi n'ibi umugororwa rero n'umuryango kuyagoroke agororwe nyina zaza ari umugororwa nyina ntabwo bavuye kugitunda umunyuru sibyo bari no kujya bajya kugorora umuntu ikigaragara cyo rero ikigaragara cyo barasaba amahugurwa kuko no kuza gusaka sibyo nange ndaje do security narafitemo n'amahugurwa ndafite mfite na certificat zabo no kuza gusaka bigomba autorisation procurée par l'état cyangwa se agent de la police ukaza ukabanza ugakuramo badge ukayerekana mbere kugira ngo winjire ahantu biriya rero byo gusaka biriya bituhita ngo gushimwa nibaza bitwaye nabi bazanye za nkoni zabo natwe bazajya basanga twatoya amabuye amabiri ibyo byahinduka ngiye nta uramfata agufashe reka reka fomeni nawe yankura hese hinduka yaza gufata umuntu gutse bakomeza bagaragaza yuko iyo hagize wanga kubaha ikizwi nka ruswa cyangwa kubasomya ku nzoga baba bafite biza kurangira bamushyizeho ibya bikaza kurangira afunzwe bakora iki bambara iyihe myenda se mbega kugira ngo twebwe turasaba kurenganurwa kuko nubundi turabizi iyo dutangiye amakuru ku gihe batubwira ko tutari abantu ubwo bajya kudufungisha kandi nibo babikora ihohoterwa nirikomeza urabona bizazamura intera ndende abantu bajye bicana bazajya bicana basaba umutekano ibyo nibidakorwa urabona amaherezo arayahe tuzicana ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muhima ariwe Mukandori Marie Grace atubwira ko ntacyo ashobora kuba yavugana n'itangazamakuru ngo dore ko bahawe ibwirizwa ribabuza kongera kuvugana n'itangazamakuru ibyatumye tugerageza kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Nyarugenge nabyo ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigora ko mu makuru yacu ataha Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge. Na Marie Grace musoni na za NC na za Chiefs na za Wayne yarinzwe arimo amarikere irimo ibiri kimwe cyose nyine gumva na Marie Castro mu murenge wa Remera ahazwi nko mu gisimenti rwagati aha habarizwa ga stock yari Castro wango yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro ahangana saa 2 n'igice z'ijoro iyi stock irashya irakongoka bamwe mu baturage bagerageje gutabara mu gihe iyi stock yari kimara gufatwa n'inkongi y'umuriro babitangarije BTN TV muri ubu buryo ahe yahishyo n'iki nonje nsanga ari kizimyoto eshatu nonje zamuka mu nzindi kizimyoto igira ziraje zije ngo ari kizimyoto abaje kuzuni hangaye kuri nano no police yano yiye yabanje kuza ngo niba ni na gari kasto ni stoka jumuso ni genera mu mujyana na marike ya jumuso na za NC na za Chiefs na za Wayne na rama Wayne na rumu mu ku ngo imodoka eshanu cyangwa eshatu zirindwi zazanga umva tari kibazo are hari rika ni inzira irimo marike y'amajemuso no tugiye kumva twumva inzira imirimo irahuma ije turare tugenda turareba dusanga nyine umuntu wafashwe inkongi yagize ariko hari ari umuzamu niwe ushinzwe kurinda iyo nyubako turamubwira ati se nta kuntu wahamagara bose akazi ngo nibwo yahise amuhamagara tubona bose araje ariko ku ruhande yasatse imodoka ya polisi nayo irareba ibona ibiri kuba ihita yirukanka nyine ijya kuzana kizimyamoto noneho ngubwo iratangira zina ngo bose nawe yari ahageze dukuramo ibintu byarimo twakwimo moto ebyiri dukuramo na firigo ako nabo twabashije gukuramo amarikere yarinzwe arimo amarikere irimo ibiri kimwe cyose nyine bumva na marika sto nari ndi hano hanze hano bumva ngo binuka yimba ari insinga zibiteye
wamenye uko bigenze bose kujya marikeri abashyushya menshi biraturitse bavuga ko nubwo hangiritse byinshi ariko polisi ishami rishinzwe kuzimya inkongi y'umuriro ngo yatabariye igihe kuko ngihita haba ngo n'inzu ubwayo nkiba yahiga kunguka nk'uko babigarutseho usaso ngende abantu nge ikintu na nabanza gushimira polisi y'u Rwanda uko yakoze cyane ukuntu mbibonye mbonye bishya abantu bashije gukuramo bakuyemo utuntu dukeya cyane igihe rwose nawe urabona imodoka zari ukuntu zingana bya kizimyamwoto zaje ari nyinshi turayishimira kuko yatabariye igihe nubwo umukirahombye ariko nagahombye cyane Biteni TV yagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali gusa ntibyadukundira ubwo umunyamakuru wa Biteni TV yavaga habiri inkongi y'umuriro hari hamaze kuza imodoka zirenga eshanu za kizimyamwoto ngo barebe ko uyu muriro babasha kuwucubya n'ugomeze kugenda wangiza byinshi ngende Jeremy Iradukunda iyi ni Biteni TV mu mujyi wa Kigali Kino ni igihugu cy'ishundi kubona kuri musozi? Ni nyuma yaho. Ni nyuma yaho. Ni nyuma yaho. Bavamo benshi rwose. Kubera ko hari abagenda ku ikamyo. Bakazamuka mu santere hejuru. Bo bakongera bagafata kandi gasozi kari nyuma. Aba babyeyi batuye mu midugudu itandukanye irimo wa mpungu yo mu kagari ka Masaka murenge wa Rugoreka mu karere ka Kamonyi batangaza ko batewe impungenge n'urugendo rurerure abana babo bakora kugira ngo bagire ku ishuri aho bibafata igihe kiri hagati y'isaha imwe n'igice ndetse n'amasaha abiri ibyo bavuga ko bibateye impungenge bagatangaza ko nko mu bihe by'imvura abana biga ku kigo cy'amashuri cya Masaka biba ngombwa yuko basiba ishuri kuko badashobora kwambuka umugezi wa Nyabarongo uba wabuzuriyeho ibyo bavuga ko biteye impungenge bitewe n'umubare w'abana benshi bava mu ishuri bitewe no kuba badashobora kuba bakora uru rugendo abandi bagacika intege bitewe n'amanota babona akenshi bituruka kuba bagera ku ishuri bakerewe ndetse banananiwe umwana ni amasaha umwana wiga mu wa mbere ashobora kuyagenda amasaha abiri baca mu bishanga wiga Masaka we nukwambuka ibikombe urumva ni ibibazo rwose akanyura umuhanda nabwo akagera mu ya masaha ugasanga aya masomo yamucitse niyo mpamvu abana benshi bava mu mashuri kuko ahantu bajya kwiga ni kure nkubi y'imvura yaguye kugira ngo bambuke bajye Masaka bajyayo mu bishanga abahuza biga ku rugarika nimba umuntu mukuru yavana akagera ku rugarika hashize isaha umwana yahagenda nk'isaha n'igice ubwo rero imbogamizi zirimo kuko abana benshi bava mu mashuri kubera ikibazo cyo kwiga kure y'imvura yaguye hari njye tujya gukuramo abana uruzi rwa anakamazi yuzuye harimo agenda bakongora hano mu bishanga ubwo hari ahantu h'ibirombe abana bafite impungenge ko bashobora kugwamo abacanu hasi bajya Masaka nabo haruzuriye imvura yaguye nko mu bihe by'imvura ubwo imvura yaba yaguye ababyeyi mwe tukajya hafi y'amazi kureba uko abana batagwamo tukabatera aba benshi bari barivuyemo barivuyemo ntabwo biga kugira ngo hano urano tukagira Nyabarongo ni ukuvuga ngo y'amazi yabaye menshi kubera nta ntindo zihari umwana ntabona ukuntu yambuka wa mugenda bamwe mu bana baganira na BTN TV batangaza ko nabo uru rugendo bakora rubatera impungenge ndetse runagira ingaruka zitari nziza ku myigire yabo ya buri munsi nihuse n'amasaha abiri cyangwa umwe n'igice iyo ngezeyo naniwe naboneka neza marane natangira gusinzira mu ishuri kuko nyine nk'umwana uba wazinduza akagenda agakora etide biramworohera Aba babyeyi bavuga ko icyo basaba leta ari uko bafashwa bakegerezwa amashuri hafi ngo kuko nabo usanga nk'umwana utangira mu mwaka wa mbere w'amashuri bigora ababyeyi kumuzindukana kugira ngo babanze mu mugezi ku ishuri bakoze urugendo rwayo masaha abiri ngo kuko hari nabo bohereza bonyine cyangwa se babahaye abandi bashobora kubatwara ariko babageza mu nzira bakananirwa bakabona baragarutse icyifuzo cyacyo nk'uko leta yabireba nayo ikagira ikibikoraho kugira ngo abantu babone uko batera imbere ntabwo umuntu azatera imbere atize kuko badushyira hano amashuri hafi abana bacu bakiga hafi nabo bakagira ubumenyi kuko bagira bo bakereriwe dusaba kugira ngo amashuri muyegereze hano hafi nabo bige hafi ubufasha bwo
bw'amashuri yonda atugegere hano hafi. Jelome Ndayisaba ni umuyobozi w'umudugudu wa Mungwe, nawe yemeza aya makuru y'uburyo abana baturuka muri iri shuri biga kure ibituma uyu mudugudu ayobora wiganjemo abana benshi bataye ishuri, nawe agatangaza ko binamutse bikunze hagira igikorwa hakubakwa amashuri hafi ashobora kuba yakunganira abana babo. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi kugira ngo twumve igitego kuri iki kibazo, ariko ntibyadukundira, ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigaruka mu makuru yacu ataha. Guhera mu mwaka w'2020 u Rwanda rukaba rwarashyize imbaraga mu kubaka ibindi byumba by'amashuri bishya bijyana no kuyegereza ahatuye abaturage mu rwego rwo kugira ngo hagabanwe urugendo abanyeshuri bakora kugira ngo bagere ku mashuri, bityo barindwe kuba bagera ku ishuri bananiwe, bishobora kugira ingaruka zitari nziza ku myigire yabo. Ibarushimwe biwo Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Kamonyi.